ashobora no kuba yari afite amahirwe yo kuba ari bukurikirane ari bukurikiranwe adafunze ariko kubera ko yagaragaje no gutoroka niyo mpamvu akurikiranwe afunzwe ubu dosiye yoherejwe mu bushinjacyaha ubushinjacyaha nabwo buzayiregera urukiko mu gihe cyagenwe n'itegeko ni ukuvuga ngo umunsi yagombaga kwitaba RIB ntabwo yagiyeyo ahubwo yafashe ibikapu ajya gusubira muri Amerika mwamenye gute ko yasubiyeyo abantu benshi ntabwo babazi yuko RIB ifite ubwo bubasha bwo kuba yamenya ko uciye gatuna ubu barabimenye ubu barabimenye nta ucika ubutabera ubwo yumvaga Sirimuka iwawe no mu biro dori banga abagiye baguhishe Top Furniture Market Kicukiro hagere nuvayo uzangurira kantu Yesa kansuze kandi mwifurize ibihe byiza ukurikiza Isimbi TV nizere yuko umeze neza kandi uri amahoro aho yatandukanye ku isi ndagusuhuje mwifurije ibihe byiza mwifurije kugubwa neza ushobora gusanga kuri wadufunguye ufunguye video none angaha utari mu bihe byiza ariko natangira gukomeza nkwihanganisha kwisi niko bigenda umuntu agira igihe cy'ibihe byiza ibihe bibi nabyo bikaza mu buzima bwe bisaba kubyakira kuri iyi nshuro tugiye kuganiriza Dr. Thierry Murangira umuvugizi w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB niwe turi bugenana nawe ikiganiro ku ngingo zitandukanye Dr. tuguhaye ikaze ku Isimbi TV murakoze sabe mumeze neza turaho turakomeye n'amahoro corona yakaze ya bya corona nibyo niko yaje ariko icyo dusabwa nk'abanyarwanda no kuyirinda tugakurikiza amabwiriza leta iba yashyizeho tuzayihashya urabizi neza ko icyo abanyarwanda biyemeje bakigeraho yego tukurikize amabwiriza neza tuyubahirize twambara agapfukamunwa dukarabe duhana intera dutahe kare twubahiriza amasaha nkuko baba bidusabye ubuyobozi baba bwabidusabye tuzayihashya ntaki yego nta kinani abanyarwanda niko mpereyeho kubera yuko muri iyi minsi urabona ko imibare yazamutse ariko dusa naho twadohotse abanyarwanda muri rusange ndakavuza kugira ngo nyine nawe agacishemo ubwo butumwa butambuke nubwo atacyo kigenderewe by'umwihariko doctor hari ingingo zitandukanye nshaka ko wenda udufasha kurushaho gusobanukirwa kubera yuko usanga abantu benshi bagongana n'itegeko ugasanga bavuga ko batari babizi cyangwa se ko batakegaga yuko ibyo bintu bigize icyaha tukifuza rero ko by'umwihariko twabiganiraho ukabibwira abanyarwanda mu buryo bwimbitse niba ntacyo bitwaye ngahera ku kibazo cya mbere mu by'ukuri nkeka ko benshi batazi ahantu RIB na polisi y'igihugu aho bitandukaniye cyangwa se aho bihurira mu nshingano bifite ku banyarwanda ni gute wabisobanurira abanyarwanda RIB na polisi batandukaniye hehe ibafatanya gute mu kazi bakora yego urakoze cyane turatangira dusobanura urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha ari rwo RIB nabwo noneho tuze kubereka aho uko yuzuza inshingano zayo ifatanyije na Rwanda National Police ariyo polisi y'u Rwanda urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha ari rwo RIB rwashyizweho n'itegeko nimero 12 akarongo 2017 ryo kuwa 17 ukwezi kwa kane muri 2017 urwego rw'igihugu ruhabwa umwaka umwe wo kwitegura hanyuma ruza gutangira gukora itariki 20 z'ukwezi kwa kane muri 2018 ubu rukaba rumaze imyaka 3 n'iminsi irengaho rukora imirimo yarwo RIB yashyizweho bishingiye ku mavugururwa agenda akorwa n'ubuyobozi bukuru bw'igihugu cyacu aho bagenda bakora amavugururwa mu nzego zitandukanye ndetse n'urw'ubutabera ubwo amavugururwa yarakozwe ari bwo inshingano z'ubugenzacyaha zari ziri muri Rwanda National Police mu ishami rya CID Criminal Investigation Department buza kwimurirwa muri RIB RIB ikaba ishinzwe ubugenzacyaha inshingano za RIB rero zikaba ziri ku nkingi eshatu zishingiye ku nkingi eshatu nkuru ariyo inkingi ya mbere yo gukumira ibyaha
gutahura no kugenza ibyaha. Izo nkingi eshatu nizo RIB ishingiraho akazi kayo ka buri munsi. Rero RIB yaje guhabwa inshingano. Ihabwa inshingano ndetse ihabwa n'ububasha. Mu nshingano yahawe ni nyinshi, ariko ndavugamo z'ingenzi kugira ngo abatwumva basobanukirwe. Harimo inshingano ya mbere yo gukora iperereza. Gukora iperereza rigamije gushakisha, guhagarika, kuburizamo ndetse imigambi y'abagizi ba nabi, gukusanya ibimenyetso. Iyo ni inshingano ya mbere. Gushaka, gusesengura, gusuzuma no kubika neza amakuru y'ibyavuye mu iperereza. Iyo ni inshingano ya kabiri. Gushakisha no gufata abenegihugu ndetse n'abanyamahanga baba bakoze ibyaha bagahungira mu bindi bihugu. Gushyiraho no gucunga mu buryo bw'ikoranabuhanga. Urabona ko muri ino minsi ibyaha bikorwa mu buryo bw'ikoranabuhanga. Rero RIB yahawe n'inshingano zo gushyiraho no gucunga mu buryo bw'ikoranabuhanga amakuru ajyanye n'iperereza, aribyo bita Criminal Information Investigation Information Database, aho amakuru yose akusanyirizwa, ndetse gukoresha ubuhanga, ibyo ujya wumva forensic analysis of criminal evidence. Ayo rero ni zimwe mu nshingano yahawe. Ariko noneho kugira ngo za nshingano RIB ibashe kuzisohoza, yahawe ububasha. Hari igihe baguha inshingano bataguhaye ububasha, ntabwo wabasha kubugeraho. Mu bubasha rero yahawe harimo gufata abakekwaho ibyaha no kubafunga. Biriya mujya mubona kanaka yafashwe arafungwa, biri mu nshingano za RIB, ifite ubwo bubasha. Mu bantu rero bashobora, ubundi hariho abantu bibaza bati se ni ngombwa ko umuntu yafungwa, ntashobora gukurikiranwa ari hanze? Ibyo nabyo amategeko arabiteganya. Buriya ingingo ya 66 mu itegeko imuburanishirize y'imanza inshinjabyaha, ingingo yayo ya 66 ivuga ko ubundi umuntu gukurikiranwa afunzwe adafunzwe ari ihame. Gukurikiranwa umuntu adafunzwe ni ihame. Noneho bikaba exception. Exception ni irengayobora, aho ashobora gukurikiranwa afunze. Iyo ahanishijwe, iyo akurikiranyweho icyaha cy'igifungo kiri hejuru y'imyaka 2, cyangwa se umuntu afite adresse itazwi, ashobora gutoroka se, cyangwa se ashobora gutoroka, ashobora gusibanganya ibimenyetso, cyangwa se ashobora no kugira izindi influence ku batangabuhamya, cyangwa ari nabwo buryo bwonyine bwatuma adasubira gukora icyaha, agomba gukurikiranwa afunzwe. Muri izo rero, muri ubwo bubasha harimo n'ubundi gufunga agace. Gufunga agace hakorwa no kutemera abantu kukageramo. Iyo ari mu buryo bw'iperereza cyangwa bwa investigation, gusaka umuntu kwinjira mu nyubako, ndetse ibyo byose ni uburyo bundi, ni ububasha RIB yahawe. Ishobora kandi gusaka umuntu cyangwa ibintu kwinjira mu nyubako ikaba yasaka abantu. So ibimenyetso, ibyo byose rero ni bimwe mu bubasha buke yamvuze butuma RIB ibasha gukora akazi kayo. So, uko RIB ikorana na police, ubundi RIB nk'uko nabivuze ishinzwe ubugenzacyaha, ikaba ari urwego rw'ubutabera kurusha uko yaba urwego rw'umutekano. Police ni urwego rw'umutekano nk'uko mu ngingo y'158 y'itegeko nshinga, buri itegeko nshinga rivuga inzego z'umutekano uko ari eshatu. Rero RIB ni urwego rw'ubutabera kurusha kuba urwego rw'umutekano. RIB na police rero tugahurira ku nshingano zo gukumira ibyaha no kubirwanya. Muri kwa gukumira ibyaha, police ifite uburenganzira bwo kuba yaburizamo icya kigiye gukorwa, ndetse no gufata uwagikoze, hanyuma ikamushyikiriza RIB igakora dosiye. Duhuriye kuri izo nshingano zo kuba turi inzego zituma amategeko yubahirizwa. Icyo ni cyo kintu cy'ibanze duhuriyeho tunafatanyamo. Kuba rero bashinzwe gukumira ibyaha, mu gukumira ibyaha
harimo no kubuza abantu kuba babikora ngira ngo icyo nicyo kibanze cyane noneho ikindi nagira ngo wenda n'abantu basobanukirwe gushingwa kwa ribu ntabwo byari bishingiye ko polisi yari yananiwe oya ahubwo ni bwa bushishozi bw'inzego nkuru z'igihugu cyacu aho babona ko bagamije kugira ngo hanozwe ubunyamwuga hagamijwe inyungu z'abaturage kubw'ineza y'abaturage iravuga ati reka dutane ubuyobozi bukuru bw'igihugu uravuga ati reka dutandukanye inchingano zo kurinda umutekano w'abantu n'ibintu mu gihugu ndetse tuzitandukanye n'inchingano z'ubugenza cyaha dore ko izo nchingano n'inchingano zinaremereye zisaba ko abantu bagira ubunyamwuga ubwo rero nibwo rizwe yahise ijyaho ihabwa ubwo burenganzira bwo kugenza ibyaha no kubikumira ndetse no gukora ku maperereza aho ibyaha byose byaba biri Yego mu byo uvuze hari ingingo ikomeye numva nifuza kubarizaho abanyarwanda by'umwihariko natwe akazi dukora biganiro dukora bitambuka kuri internet ababikurikira babikurikira binyuze kuri internet kandi noneho muri uko kubikurikira muri uko kubikora no muri uko kuba hariho iyo communication hagati y'abafite ibyo batambutsa n'abafite ibyo bavugiraho muri uko guhanahana makuru binyuze kuri internet cyangwa n'ibindi bitandukanye bikorerwa kuri internet hariho ibyaha bikorerwa no mu byo RIB ngira ngo ishinzwe harimo gukumira no kurwanya ibyo byaha bikorerwa kuri internet ndashaka ko uduha ishusho twumve mu by'ukuri ishusho y'ibyaha bikorerwa kuri internet mu Rwanda ese ibi bihakorerwa cyane cyane ni ibiteye gute ese RIB ifite imbaraga zingana gute zo guhangana nabyo kubera yuko nanone ko internet irushaho gusakara mu Rwanda ni nako ibyaha birushaho kuba byinshi urakoze cyane ibyaha bikorwa hifashishijwe ikoranabuhanga muri rusange imiterere yabyo urabona ko biri kugenda byiyongera uko burya iterambere rigera ku bantu uko itumanaho rigenda byiyongera uko technology igenda yiyongera ni nako n'imikorere y'ibintu igenda ihinduka ndetse nabantu nabakora ibyaha nabo bagahindura ibyo navuga ngo ni uguhindura umuvuno guhindura uko bakora ibyaha ndaguha urugero iyo urebye muri no minsi hari icyo navuga ngo shift from violent crime to white collar crimes aho byaha bikoranye ubugome aho umuntu yazaga akagukubita catch akakwambura amafaranga ubu ngubu byaragabanutse ku kigero cyo hasi noneho abantu biga imitwe yo kujya bakwaka amafaranga ukayamwihera nta kintu yakoze ngira ngo mwumvise ukuntu umuntu agira atya akakohereza message ngo hari amafaranga ngo yayobewe ngo wayanyoherereza ukayamwohereza kuri mobile money ngo ukayamwohereza mu by'ukuri atagize ubwo iyo ni imiterere ya internet ukwiteye mbere umuntu yajyaga kukwiba umuntu wajyaga kwiba byabaga ngombwa ko agomba kuba ari hamwe n'ikintu yiba aze mu buryo buri physique mu buryo buri physique bugaragara ariko ubu ngubu si ngombwa kwaza birahagije kwa kugenda gushyiraho ayo mayeri gushukashuka ukayamuhereza amafaranga ngira ngo wumvise n'ibyaha bya pyramide bwambuzi bushukana ibyaha bya pyramide bya pyramide abantu muri no minsi turwanya duhugura abantu ko babivamo aho abantu bagenda babeshyana ngo bari mu kimina kandi mu by'ukuri ni piramide ugasanga abantu benshi batanze amafaranga akajya mu mufuka w'abantu bagatsiko gatoya so ibyo rero urumva ni uburyo bw'imikorere y'ibyaha bwagiye buhinduka icyakora ikintu nabanza kukubwira buriya iyo tuvuze mudasobwa iyo tuvuze mudasobwa buriya na smartphone zirimo rero ubu ngubu kugira ngo umuntu yibe amafaranga y'umuntu birasaba kuba ufite mudasobwa rero muri ya mudasobwa ushobora kuba wakoreraho ibindi byaha mu byaha rero bigenda bikorwa n'amayeri bikorwamo yarahindutse aribyo twita terme dukunda kwita modus operandi uburyo bwo kubikora bwarahindutse ubu rero hari ibyaha bigenda bikorwa abantu tugira ngo bagende basobanukirwa nubwo hari principe y'itegeko yo kuvuga ngo
kutamenya amategeko si urwitwazo rwo kubahanwa hari ibyaha rero bigenda bikorwa nk'ibikorwa cyane cyangwa ibikorwa yego tuvuge dufashe nk'igihe cy'umwaka kuva mu kwezi kwa nyakanga 2019 kugera muri kamena 2020 RIB yakiriye ibyaha 168 ibyaha 168 ari byo byaha byakoreshejwe ikoranabuhanga ari byo mu cyongereza byitwa cyber crime hakaba twakiriye amadosiye 100 no kuvuga ngo ni case 168 ariko harimo ibyaha 264 amadosiye 168 arimo ubwoko bw'ibyaha 264 no kuvuga ngo mu idosiye imwe ushobora gusanga harimo ibyaha ushobora gusanga harimo nk'ibyaha nka bitatu cyangwa bine aho usanga ikiganje kiza mbere kwinjira mu makuru abitse muri mudasobwa ari byo bita ngo access to a computer aricyo usanga gifite 20% yabiriya byaha bindi bigize ariko rero mu byaha bikunda kugenda biza ku isonga harimo kugera mu buryo butemewe ku makuru abitse ari byo bita ngo unauthorized access ndaguha urugero nakubwiye ko telefone ari mudasobwa ugasanga umuntu amfatiye telefone atangiye gushaka password cyangwa yanyibye password akinjiramo kugira ngo agire ibyo abonamo byonyine hano itegeko riravuga ati unauthorized access no kuvuga ngo kugera ku makuru bitemewe n'amategeko the moment the fact ko winjiyemo gusa si ngombwa ngo ugere kuba hari ibyo wabonye kuba winjiyemo gusa ni icyaha winjiyemo nubwo utaba ari wagera ku ntego yawe nubwo naba nzi password ninjiramo bisanzwe cyerekana guhaye iyo bavuze ngo unauthorized burya iyo naguhaye password ni ukuvuga ngo wahaye password ya telefone yanjye ni ukuvuga ngo wahaye uburenganzira bwo kwinjira ni nk'uko waha kwicaranya muri bisi ukayinkopera ibyo ni ubujura nyine byo bya bindi none kuyigukopera icyo ni kimwe kuyigukopera none ugaza agafata telefone yawe akinjiramo ubwo nibwo icyaha aba yatangiye kugikora kuko ubwo kwiba password ni nko kwiba urufunguzo rw'inzu none kwiba urufunguzo ukinjira mu nzu nubwo waba utariba icyo ni icyaha ndetse ibihano usanga biri hagati y'amezi 6 n'umwaka umwe hakiyongeraho n'amafaranga hagati ya 1,000,000 to 2,000,000 icyo ni icyaha kimwe icya kabiri rero hari no kugera ku makuru hagambiriwe gukora icyaha cyangwa gukora ibyaha iya mbere ni unauthorized access kuba winjiyemo gusa nta kintu utaragira icyo ukora noneho iki cya kabiri nkubwiye noneho ni kugera ku makuru hagambiriwe gukora icyaha noneho ufite intention yo gukora icyaha icyo nacyo ni icyaha abantu agira atya akakureba ku jisho akagira atya akaza akinjira muri telefone yawe akaba yafata mobile money yawe akinjira muri mobile money yawe akiba amafaranga ibyo ngibyo nabyo ni icyaha ubwo ni urugero naho ibihano ni hagati y'umwaka umwe n'imyaka ibiri hakongeraho ni hazabu hagati ya 1,000,000 to 1,300,000 ibyo ni ibyaha bigenda biza cyane hari ikindi rero gihanwa n'ingingo ya 34 y'itegeko ryo kurwanya ibyaha bikorerwa ku ikoranabuhanga gushyira ahagaragara amashusho yerekeye imikoreshereze y'ibitsina publication of pornographic images through a computer ibyo ngira ngo wenda ni n'umwanya mwiza tubwire aba bantu hari abantu kuri YouTube hari amashusho tujya tubona cyane rwose buriya ni iki umuntu ngo ndore uko bagira batya ko bagira gutya biriya ntabwo ni byo bavuga ngo gushyira ahagaragara amashusho yerekeye imikoreshereze y'ibitsina ubu rero sabe abari n'umwanya mwiza tuba tugize ngo tubwire abantu wa muntu we wo ukora biriya itegeko rirakureba n'ibihano rero noneho ni imyaka 3 y'igifungo hagati y'imyaka 3 n'imyaka 5 urumva ko aho ngaho byaremereye baravuga ngo umuntu wese iyo atangaje cyangwa atumye hatangazwa ubwo hari ugutangaza wowe wabitangaje noneho utumye hatangazwa tuvuge umuyoboro wakoresheje ubu sinajya kuri radio runaka ngo ngende ngo ntangaze hari ibiganiro urugero ngo hari ibiganiro nanumva sinzi niba bikiriho ukumva mu maradiyo za weekend
ngo mu masaha y'amasasita baracishaho ibiganiro nk'ibyo ngibyo by'urukozasoni. Ntabwo ari amashusho gusa aravuga ngo cyangwa atumye hatangazwa amashusho cyangwa amajwi. Izo radio twaza twumva zari amajwi. Ugasanga barahamagara imbwa mu izina ryayo. Urumva icyo bivuga. Yego. Ahamagara imbwa nta nubwo azimiza. None nabo babitangaza nta nubwo yashyizeho n'uburyo azimiza kugira ngo nibura hari umwana. Niba hari n'umwana wumva waba yumva ibyo bintu ntasobanukirwa icyo bashaka kuvuga. Ariko bo babivuga uko bivugwa nyine. Ibyo rero rwose aho ndahita nibaza doctor naguciye mu ijambo turi kuri YouTube n'ikiganiro niho kiri butambuke kandi hari imiyoboro tujya tubona yigisha ubuzima bw'imyororokere cyangwa se bakora filime zijya gusa n'ibyo ngibyo urimo uravuga bigize icyaha. Ese nk'umuntu wigisha ubuzima bw'imyororokere we yabigenza ate? Yabwigisha ubuzima bw'imyororokere sabe nibyo. Hariho n'ubundi nabubaza nabo tugenda tuganiriza akavuga ati ngo ni sexual health tips kwigisha abantu uko bitwara. I don't know. Ibyo byose iyo ubikora ugomba kugaragaza, ugomba kubikora mu buryo harimo protection y'abantu. Wowe ugize gutyo yagiye uratangaza ushyize kuri YouTube ntuzi ko biba accessed n'umuntu wese. Ntabwo washyizeho uburyo bwo kurinda abana ibyo bintu. Ntabwo bikwiye ko ushobora gutangaza ibintu nk'uko bimeze kuko iriya ngingo irayivuga mu majwi, mu mashusho, muri filime, iryo ni itegeko ryabivuze. Uburyo rero bagomba kubikoramo, bagomba kubikoramo mu buryo ntabwo ugomba kubishyira hariya. Ugomba kujya ureka nibura hakabaho access ukajya wotoriza ushobora kujya accessinga bishingiye ku myaka n'iki. Ariko nyine izo nibyo navuga ngo ni challenge, ni imbogamizi zigenda zizanwa n'imiterere ya internet, n'imiterere ya social media, n'imiterere y'izi mbuga nkoranyambaga. Tugiye kuri iki cyaha kindi, hari ikindi cyaha nacyo cyiza ngira ngo abantu bakimenye kuko muri ino minsi turabona kigenda kizamuka nacyo, kubuza amahwemo hakoreshejwe mudasobwa cyangwa urusobe rwa mudasobwa, cyber stalking, aho umuntu wifata akagenda akabuza, iyo bavuze ngo kubuza umuntu amahwemo ni ukuvuga ngo ni ibintu biri repetitive ukora none ejo ukongera ejo ukongera. Iki cyaha iyo bavuze ngo cyber stalking, iki ni cyaha ku mwihariko cyane ku bantu usanga bari bafitanye urukundo. Bari bafitanye urukundo, umwe akanga undi, undi akananirwa kubyakira. Mu minsi ya kera wasangaga umuntu yirirwa amugendaho physically runono, aho ageze akaba arahari. Ariko ubu ngubu biroroshye ko atirwa yirirwa nyine agukurikira amashusho yawe n'ibiki. Baravuga ati ubuza amahwemo cyangwa ushyira ibikangisho ku muntu cyangwa ku wundi muntu bigatuma umuntu agira icyo bita ngo umutima uhagaze cyangwa ubwoba, hifashishijwe bimwe muri ibi ngibi. Yerekanye akwirakwije cyangwa ashyize ahagaragara inyandiko, amajwi, amashusho cyangwa amafilimu y'urukozasoni. Noneho cyangwa kubw'inabi afashe amashusho, filimu cyangwa amajwi y'undi muntu atabyemewe. Hari abantu rwose usanga sinzi niba harigeze ugera kuri plage, ibyo byose warahageze, uri umusirimu biragaragara warahageze, ugasanga abantu Abanyarwanda ni abasirimu, Gisenyi se si plage? Plage zirahari rwose. Ugasanga abantu bagiye, urumva iyo ugiye koga wambaye imyenda yo kogana ntabwo wambaye costume. Ugasanga hari undi muntu wicaye hariya ari gufata amafoto ya ba bantu yarangiza akayakwirakwiza mu bantu. Aha ngaha ni icyaha gikomeye. Baravuze ati kubw'inabi afashe amashusho, filimu cyangwa amajwi by'undi muntu atabyemerewe cyangwa atabizi. Ibyo izo pratique ntujye uzumva ntibibere kuri plage, undi hari hari arafata amafoto. Gusa nk'iki cyaha cya cyber stalking urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha rugikurikirana iyo uwabikore wari we wareze. Ntabwo ari nk'ibindi byaha aho tubikurikira tubyibwirijwe cyangwa turegewe.
ariko kiriya cyo bisaba ko umuntu wagiriwe nabi byababaje ariwe utanga ikirego ibihano nabyo iyo akubwiye ngo amezi atandatu hagati y'amezi atandatu n'imyaka ibiri ntabwo ari ibihano bitoya ni ndetse akiyongeraho na miliyoni imwe kugera kuri ebyiri urumva rero ko ibyo nacyo ni ikintu abantu bagomba kumenya hari n'ikindi gutangaza amakuru y'urukozasoni hakoreshejwe uburyo bw'ikoranabuhanga bavuga ngo umuntu wese utangaza yohereza cyangwa utuma hatangazwa ubutumwa aribwo bwose bw'urukozasoni iyo nayo nabyo ibihano biraremereye ndetse bakavuga ati iyo ubutumwa bw'urukozasoni bureba bureba umwana igifungo kirazamuka kikajya hagati y'imyaka itatu n'imyaka itanu hakongeraho ihazabu hagati ya miliyoni imwe na miliyoni ebyiri hari abantu rero muri ino minsi bakinisha abana za firime ubona firime ziganisha mu rukozasoni gusa abo turanabigisha hari n'abo tugira inama bakabihindura ukamubwira uti ese gukoresha uriya mwana ibi bintu urumva wowe akamubwira ati rero ubu ngubu urabona za YouTube zaraje tugomba kwishakira imibereho ati buriya aya mafaranga mbona muri YouTube za views niyo yishyura uyu mwana minervare ugasanga harimo kutamenya niyo mpamvu ubona urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB cyane twibanda mu kwigisha abantu kuko turabizi ko ikigambiriwe si uguhana ni uko abantu bamenya icyaha bakabyirinda ariko rero iyo bibaye ngombwa tuba tugomba guhana kuko ntabwo abantu bose bumvira rimwe njyewe hari ikintu njya nibaza sinjya numvisha niba gutangaza ibihuha ari byo bizamura views kuko sinzi ko abantu bayobewe ko gutangaza amakuru y'ibihuha nabyo ari icyaha gihanwa n'iri tegeko publication of rumors ariko umuntu akifata agapublishinga inkuru y'igihuha ubwo wenda abo murindira ko murege ko ribu iregerwa cyangwa ribu ijya gushaka umuntu watangaje ibyo ngibyo si na ngombwa ko mu nyungu z'abanyarwanda dufite uburenganzira bwo kujya gutangira iperereza na mbere y'uko umuntu arega yego ariko buriya ureba hari igihe biba byiza ko ubwira umuntu uti iriya nkuru kuko hariho ubitangaza yamara kubona ko yakoze icyaha akaba yabikuraho aho ngaho kubikuraho nabyo iyo bikuyeho wenda basobanukiwe ubwo ngubwo aho ngaho hari ahantu itegeko rishobora kumudohorera kuko buriya iyo tugenze ibyaha tureba n'icyo bita umugambi tureba ibintu bitatu umugambi mubisha umugambi wo gukora icyaha itegeko biteganya n'igikorwa cyakozwe hari igihe rero ubona itegeko ribiteganya igikorwa cyakozwe ariko wareba wa muntu ugasanga nta mugambi mubisha afite nta intention criminelle icyo gihe itegeko rishobora kudohora ukamubwira ati ntuzongere abanyarwanda bakabaho neza noneho hari n'ikindi kwitirira umwirondoro umwirondoro kwitirira umwirondoro bitandukanye niyo impersonation bitandukanye na kwa n'aya mazina abantu biyita sibyo hari amazina bita kuri social media atazwi kugira ngo atazwi n'ibiki cyangwa kugirira nabo abandi nabyo nababwira ko ari ukwibeshya niki kidasiga ibimenyetso kuri iyi si nta kidasiga ibimenyetso ni ukwibeshya noneho iyo kuri kiriya nari mvuze cya impersonation ni aho umuntu akoresha umwirondoro wundi akaza akiyita Isimbi TV agahinduramo akantu gato kuko wowe bazi ko uri famous uzwi agakora mu izina ryawe icyo ngicyo ni icyaha yise umwirondoro wawe kwiyita kanaka ariko ibyo byose hariho ababikora bagamije kwangiza ubwamamare bw'umuntu cyangwa guteza urujijo urumva iyo ateza urujijo mu bantu wenda reka mfate nk'izi
nk'izi mbuga nkoranyambaga abantu bahahiraho ibyo byo byose hari uruzwi rwizewe ruhahirwaho nawe rero kugira ngo uprofite ubwo bwamamare bw'urwo rubuga ugafata amashusho sana ukabyitirira kuko uyigiye kuri website umuntu ashobora gukubitaho akaba mbega ni nko kuyobya abantu abibyaza inyungu kwangiza ubwamamare bwawe so ngira ngo rero muri make ibyaha ni byinshi ariko ibyo nibyo dukunze kubona byibanze dusaba n'abantu ko babisobanukirwa buriya n'amategeko sabe abari kuri internet abari muri public domain buriya ugiye ukavuga cyber law Rwanda riraza ukarisoma ukanabimenya cyane rero nashishikaza ko aba YouTubers abakoresha social media basobanukirwa amategeko kuko birabareba batazajya bagongana nayo yego hanyuma rero wenda umuntu afite Instagram hari nabandi benshi bamukurikira hanyuma muri babandi bamukurikira bake cyangwa benshi havuyemo abantu runaka cyangwa umuntu runaka aragututse swat inbox cyangwa se muri commentaire ntabwo gukoreye icyaha aragututse kandi gutukana nabyo nkeka ko bihanwa n'amategeko y'u Rwanda ese umuntu ukugiriye nabi kuri internet umuntu ugukoreye icyaha kuri internet mu buryo bwo ari bwose butandukanye namuregera gute rib ushobora gusanga ntazi umwirondoro we kandi ugeze kuri rib bagusaba umwirondoro w'umuntu atuye n'ibindi bitandukanye oya urakoze cyane uburyo uburyo utangamo ikirego muri rib cyane ko n'umuntu ushaka kugutuka akenshi babigize anonyme sibyo ntabwo abayigaragaje wowe uragenda ukagaragaza uburyo byakozwemo nuko yabikoze n'ibindi byose twebwe dufite department no division ya cyber crime ikora investigation ikabageraho ikakubwira ati ni kanaka bagafatwa ni benshi banafatwa bamuzana bahamagara wagiriwe na akavuga ati buryo n'uyu nguyu ngo ntabwo numva ko ari wowe wakora ibi bintu gusa kubera imitere ya internet habamo challenge ashobora kubikora ari mu kindi gihugu iyo rero bikoze mu kindi gihugu challenge zibamo nuko usanga ushobora gusanga nko muri icyo gihugu ibyo ngibyo yakoze batabifata nk'icyaha kugira ngo babe bamwohereza cyangwa hanirwe hano ugasanga bizanye imbogamizi ibyo muri make nizo mbogamizi zibamo ariko ibibereye hano mu Rwanda birakurikiranwa nk'uko biba bigomba gukurikiranwa ku buryo abantu abahanwa bahanwa hari akantu gato nagira ngo nongere kuri iriya ya cyber stalking navuze ko za cyber stalking akenshi ziba hagati y'abantu bakundana baje gushwana ariko buriya kira cyaha kigira n'undi mwihariko wacyo buriya kira cyaha hari ukuntu havamo ikindi kintu iyo abantu bashwanye kuri ya cyber stalking ni abantu bakundanaga bashwanye bamaze gushwana urabona muri iki gihe uko abantu bakundana hari amafoto baba baroherezanyije amafoto ateye uko uwayisabye abyifuza noneho rero ya mafoto nyuma ugasanga wa muntu iyo bamaze gushwana atangiye kuyakoresha amukangisha gukangisha umuntu gukangisha gusebanya blackmailing ugasanga rero noneho akambwira ati nudakora ibi aya mafoto nzayashyira hanze nudakora ibi ubwo urumva ko ni cyaha cyabyaye ikindi ugasanga rero abana b'abasore cyane aba adolescent babigwamo akambwira ati ndashaka amafaranga unyohereze kuri mobile money umwana agashaka amafaranga yabura akiba urumva iyo wibye ugiye mu kindi cyaha kuko umuntu uku blackmailing cyangwa ugukangisha kugusebya ntabwo ahagarara ubu hari ibintu byinshi abantu baduhamagara ubu ni umwanya mwiza wo kugira ngo mbabwire bya bintu byo gukundanira ngo kuri internet umuntu agahita gusaba ifoto yamara kugusaba ifoto ifoto ngo wambaye ubusa bakazohererezanya warangiza ugasanga abantu bajye bagira amakenga umuntu noneho hariho n'ukubeshya ngo ni umukobwa agashyiraho amafoto y'abadamu akajya kohereza amafoto ukagira ngo nayo kandi ari umugabo yarangiza noneho wamara kumwohereza iyawe iri riyo
kuko we yabikoze afite gahunda ugasanga atangiye kugutera ubwoba bishingiye akavuga ati tekereza nk'umuntu nkawe wiyubashye abantu nibabona ibi bintu babishyizeho nta mafaranga urumva hajemo ibindi byaha turasaba rero abantu kubagira amakenga yego ibyo ngibyo rero Dr. Murangira Thierry arimo aravuga abantu bamwe baraza kuvuga bati droit d'expression freedom of speech ibyo ngibyo nibyo iyo umuntu akoze cyaha cyangwa agize icyo akurikiranwaho cyangwa akekwaho akenshi njya mbona abantu bahaguruka bakavuga ati se ko ari droit d'expression ni kubera iki batubuza kwisanzura kubera iki leta idashaka ko tuvuga ibyo dushaka icyaha gitandukanye na droit d'expression sabe urakoze cyane kuba uzanye icyo kibazo kuko urebye muri iki gihe internet igenda igera henshi kuri benshi ubwisanzure bwo gutanga ibitekerezo nabwo bwarorohejwe cyane rwose ubwarorohejwe bugera kuri benshi upfa kuba ufite smartphone gusa ntabwo bitandukanye nka kera aho muri no minsi gutanga ibitekerezo ntibisaba kujya kwicara kuri televiziyo runaka kuri radio runaka cyangwa kuba uri umunyamakuru itegeko nshinga nk'uko muri mu ngingo ya 38 itubwira ko buri muntu wese afite uburenganzira bwo gutanga ibitekerezo uko abyumva ndetse ibyo bitekerezo ntabwo bigomba iteka kuba bishima bishobora kuba binenga kugira ngo ibitagenda neza bikosorwe ubwo n'uburenganzira buri munyarwanda wese afite ubu umunyamakuru utabagwe uko rero iterambere ryiyongera niko imikorere n'imigenzereze y'ibintu igenda ikora ndetse natangiye tuvuga ko n'imikorere y'ibyaha nayo igenda ihinduka aho umuntu yakoraga ibyaha mu buryo buri fiziki basigaye bikora mu buryo bwiyakure akakwiba ari hano amafaranga akayohereza mu kindi gihugu yibye umuntu wo mu kindi gihugu urumva niko niko imiterere ya internet imeze so iko imikorere y'ibintu rero igenda yoroha gusangiza abantu amakuru n'ibitekerezo nabyo bigenda byoroha ibi rero rimwe na rimwe bigasaba ko abantu bagendana n'igihe bisaba ko abantu bagendana n'igihe n'amategeko akagendana n'igihe mbere wasangaga uburenganzira bwo gutanga ibitekerezo bwari ku gice cy'abantu cyane navuga gice cy'abanyamakuru kuko nibo bari bafite uburyo ibitekerezo bigera ku baturage ku bandi so muri iki gihe itumanaho ryorohejwe buri muntu wese afite uburenganzira cyane umuyoboro ibyo rero uwo muyoboro wo gutanga ibitekerezo kandi byubaka biganisha ku iterambere kuko niho isi igeze noneho rero muri iri terambere ry'itumanaho tugomba kwitondera neza tukumva icyo kugira uburenganzira bwo n'ubwisanzure bwo gutanga ibitekerezo icyo ari cyo n'icyo ubwo burenganzira bugambiriye turi mu bihe aho nakoresha ijambo citizen journalism ritandukanye n'ibyo na professional journalism professional journalism ni wa munyamakuru wabigize umwuga ariko citizen journalism yo igenda igaragara bitewe n'iterambere nuko itumanaho rigenda riza cyangwa citizen journalism cyangwa democratic journalism ikorwa n'abantu batabigize umwuga bakoresha social media platforms za blogger website YouTube ziriya zose nizitaraza ngira ngo bazazikoresha noneho rero iyo urebye iyi citizen journalism yarakataje iri kugenda ifata indi ntera aho abaturage bafite uruhare mu gukusanya gutanga ndetse no gusesengura amakuru no kuyasangiza abandi collecting reporting analyzing and disseminating news of information and information ibi abaturage babikora mu rwego babikora bo mu rwego rwo ku exercising the right of freedom of speech and expression babikora muri bwa burenganzira bwabo bwo kugira noneho rero citizen journalism na professional journalism ugasanga haraho kuba citizen journalism ihari bigaragaza ko na leta
iba yararekuriye abantu. Ubundi buriya leta ibifite inshingano z'uko yohereza aba bantu, iyo freedom of speech and expression, iyohereza gute yubaka ibikorwa remezo. Fiber optic ni urugero, kwemerera kampani ko ziza, ndetse no gushyiraho amategeko ahana umuntu wese wabangamira bwa bwisanzure bw'itangazamakuru. Urwo ni uruhare rwa leta kandi ruragaragara. Nk'u Rwanda iyo urebye gahunda zo kugira ngo iyi freedom of speech and expression igere ku bantu zirakataje, ni gahunda nyinshi tugenda duhura nazo, nk'izi za one smartphone per citizen. Zino gahunda urazibona. Ibi byo kugira ngo imiyoboro internet iboneka ahantu hose tena ku giciro gitoya. So iyo rero tuvuze ngo iyo tubigiye tukabisanisha na professional journalism, mbona professional journalism ubwo babandi babigize umwuga banabyize aribo bagomba guha umurongo mwiza citizen journalism, kugira ngo bwa bwisanzure bwo gutanga ibitekerezo butagongana n'amategeko. Ndaguha urugero, iyo ufashe incident irabaye ahantu muri Nyabugogo, umuntu w'umunyamakuru uri profession akamanuka akagenda agatunga mikoro umuntu akamubaza, umuturage akavuga ibyo ashaka byose, hanyuma ugahita ubitangaza uko. Muri make ushobora kuba uri kuyobya nawe abantu, ushobora kuba nawe utari professional, kuko hari self censorship uba ugomba kugira nkawe uri professional journalist, kubera ko icyo ugomba gusesengura ni iki? Urasesengura niba ese wa muntu waguhaye amakuru, we amakuru yaguhaye n'umwimerere ni ya nyayo, otherwise ushobora gutanga amakuru ayobya abantu. Ni ukuvuga ngo rero professional journalism ishobora kuyobora citizen journalism, abantu ntibagwe mu byaha. Urwo ni urugero rumwe naguhaye. Ariko rero noneho iyo uko mbitekereza nk'imbuga nkoranyambaga imeze nka ya nkota ikebesha impande zombi, double edged sword cyangwa arm a double tranchant. Uyifashe nabi iragukata. Oya, si uyifashe nabi, ahubwo uyikoresheje nabi. Imbuga nkoranyambaga iyo uzikoresheje nabi zasenya pe, ariko wazikoresha neza zakubaka. Noneho rero icyo twebwe promotinga mu Rwanda cyangwa nka RIB, urwego rushinzwe kubahiriza amategeko, nuko za social media, ya mahirwe meza social media duhaye tuyakoreshe. Ngira ngo wowe gisinize itangazamakuru, ariko mu byo bize njya numva bagenzi bawe bavuga ngo itangazamakuru rigomba kwedicate kwigisha entertainment no to inform. Ubu hajeho rero nuko igomba gukorera amafaranga. Nibyo, igomba gukora amafaranga. Rero abantu ntibabe driven no gukorera amafaranga ngo bave mu bunyamwuga. Aho rero niho abantu bagomba kumenya umurongo ntarengwa. Umurongo ntarengwa, hariho umurongo washyizweho na constitution dusaba abantu ko batagomba no kwitwikira wa mutaka wa freedom of speech and expression ngo batandukire ibyo constitution ivuga. Ibi bisobanuye ko ubwisanzure bwo gutanga ibitekerezo ari ubwa buri muntu, ariko bufite aho buhera n'aho bugarukira. Ibyo ngibyo ni ikintu abantu bagomba kumenya. Aho buhera rero n'aho bugarukira ubwo ni umurongo ntarengwa. Nibyo bakubwira ngo right of freedom of speech and expression is not absolute. Iyo uvuze atari absolute, ni ukuvuga ngo hariho exception, hariho umurongo ngenderwaho, hari byo umurongo utagomba kurenga iyo uri gutanga ibitekerezo byawe. Itegeko nshinga rero nk'uko nayo kuvugiye mu ngingo ya 38, itegeko nshinga turarizi ry'u Rwanda, ni itegeko riruta andi mategeko, ryashyizeho umurongo ntarengwa, riravuga ruti wowe Umunyarwanda cyangwa umuntu wese ushaka gutanga ibitekerezo ufite ubwo burenganzira bwo gutanga ibitekerezo, kubona no kubona amakuru no kuyasangiza n'abandi, ariko igihe cyose exercising ushyira bwa burenganzira bwa mu bikorwa ugomba kurinda ituze rusange rya rubanda, ukarinda kubangamira imyifatire mbonezabupfura,
ukarinda kwinjira cyangwa kubangamira icyubahiro n'agaciro by'abandi, ute n'ukirinda kwivanga mu mibereho bwite y'abantu. Hariho umuntu usanga nka editorial yeline ari kwinjira mu mibereho bwite y'abantu, ibyo nabyo itegeko nshinga rirakubwira ati oya, noneho n'uburenganzira ibyo bintu ntabwo ugomba ku ya freedom of speech and expression yawe ntabwo igomba kubangamira uburenganzira bw'urubyiruko n'abana. Muri make rero iyo urebye freedom of speech and expression naho ngaho iyo niwo murongo itegeko nshinga ryashyizeho. Yego, hanyuma mu minsi yashize rero hari ibyo wagiye uvuga bya cyber crime n'ibya stalking, hari uburyo bumwe bw'imwiza amategeko mu bivuga, umva bivugitse neza, ibi byaha bikorwa cyangwa se bibaho hifashishijwe ikoranabuhanga. Hari umupasiteri duhetse kuganira twa Etienne, twamaze gukorana ikiganiro hashize nk'iminsi ine, ngira ngo ribu iramuhamagara iranamufunga. Abantu benshi ntabwo bamenya icyo akurikiranyweho, abantu benshi ntabwo bazi impamvu afunze, hari babandi nanone bavuga bati u Rwanda rurafunga gusa, kandi nyamara mu byo bavuze RIB ibereyeho gukumira ibyaha, kuba yamenya ko runaka agiye gukora icyaha ikamukumira atarakigeraho. Uriya mupasiteri yazize iki, akurikiranyweho iki? Twe tumuzi nka Hakizimana Etienne w'imyaka 36, uyu mugabo akaba akurikiranyweho icyo cyaha cyo kubuza amahwemo hakoreshejwe mudasobwa, ariyo navuze cyber stalking, yakoreye umugore w'imyaka 27. Wavuze ngo ribu ngo hariho abantu bavuga ko ifu ntabwo ifunga, uyu mugabo yaratumijwe ahabwa urwandiko rumutumiza. Buriya kubwa impamvu y'iperereza, igihe cyose ribu igutumiye kuyitaba, inama nakugira ni ukuyitaba, kuko mu bubasha yahawe igutumira rimwe utazika gutumira ubwa kabiri, utaza ubwa gatatu bakuzana ku ngufu. Iyo ijya iza kukureba, iza kukwishakira rwose kugira ngo ubutabera butangwe. Icyo gihe rero twari twarakiriye ikirego cy'uriya mudamu arega Etienne ko amubuza amahwemo hakoreshejwe mudasobwa, hanyuma turamutumiza. Uwe rero nk'aho atitabye, yagombaga kwitaba, twamutumije 15 z'ukwa gatandatu, nk'aho atakwitabye 16 arirukanka aratoroka afatirwa ku kibuga cy'indege. Burya nta ucika ubutabera, na akaboko k'ubutabera kabahirye. Urebye rero we ashobora no kuba yari afite amahirwe yo kuba ari bukurikiranwe adafunze, ariko kubera ko yagaragaje no gutoroka niyo mpamvu akurikiranywe afunzwe. Dosiye yoherejwe mu bushinjacyaha nabwo buzayiregera urukiko mu gihe cyagenwe n'itegeko. Ni ukuvuga ngo umunsi yagombaga kwitaba RIB ntabwo yagiyeyo, ahubwo yafashe ibikapu ajya gusubira muri Amerika. Mwamenye gute ko yasubiye? Abantu benshi ntabwo babazi yuko RIB ifite ubwo bubasha bwo kuba yamenya ko uciye gatuna ubu barabimenye nta ucika ubutabera. Ubwo yumvaga we yacitse yatorotse, ariko nyine akavuga ko ubutabera ni karekare, ntabwo ari byiza ko baguhamagara ngo ushake uburyo bwo kwihisha cyangwa no gutoroka. Ntabwo ari cyo, uko twabimenye rero ni mu kazi kacu ka buri munsi ko kugenza ibyaha no kubitahura no gufunga abanyabyaha kugira ngo ubutabera butangwe. Yego. Mwabyumvise, ibyo dukora bibera kuri interinete, ariko kuri interinete habera ibyaha. Bisaba kubyitwararika, bisaba ko tugira ubunyangamugayo muri twebwe, mu byo twandika, mu byo tuvugiraho, mu byo dusakaza muri rusange, kugira ngo utazahangana n'itegeko. Ngira ngo Dr. Tsire yabisobanuye neza. Mwabyumvise, ibyo by'ibimina bitemewe n'amategeko barabifungirwa, gusakaza amakuru atariyo barabifungirwa, kuba wabuze umuntu amahwemo nk'uko umupasiteri abikurikiranyweho nabyo birabifungirwa. Hari akandi gato nakongeraho ngira ngo n'abantu bamenye, muri ino minsi tugenda tubona abantu bibwe za WhatsApp zabo. Mu by'ukuri turasaba ko abantu bagira amakenga, banahuguke
bafunguka amaso. WhatsApp ni umuyoboro abantu muri no minsi bakoresha. Noneho rero n'abantu abagizi banabe nabo bari guca mu bantu muri humye bakayimwiba bayikwiba gute, agira atya akagerageza kwishyira muri telefone ye, hanyuma hari message yito bita WhatsApp verification code ihita ikuzaho. Noneho ikuzaho kuko ari wo nyiri WhatsApp ari nawe ufite nimero. Wa muntu agacinyima gahubwo ati mfasha, hari message yobeye wawe, kuko wareba muri message sinzi impamvu abantu batabyitaho, kuko iba yanditseho WhatsApp message never share this verification code. Ariko ugasanga umuntu ahise ayimu forwardinga atinyoherereza ku gakode kayobeye muri telefone. So bajye bakurikira ubutumwa RIB itanga, bagira amakenga, babukurikire, bakurikize n'ibyo abasaba, babyirinde. Kuko hari ibyo bita two step verification, aho ujya muri settings ya WhatsApp ugakurikiza amabwiriza. Iyo wamaze gushyiraho two step verification, n'uwagerageza kugushuka ngo nyohereza ntabwo WhatsApp yawe yayitwara. Abantu rero ndabasaba ko bagira amakenga, ibyo byose ni ibyaha bigenda bikorerwa kuri internet. Yego. Ntabwo iyo WhatsApp bayitwaye rwose aragenda agakora ibintu bidasanzwe kugira ngo uzayimukureho. Iba ari intambara keretse iyo RIB igufashije, iyo ugize amahirwe uri hafi ya RIB ukayitabaza bigenda neza. Reka dushimire Dr. Thierry Murangira ku kiganiro tugiranye nawe. Nizeye ko by'umwihariko babandi benshi mudukurikira mureba ibiganiro dukora, nibura mwumviseho gatoya ibijyanye n'amategeko akumira ibyaha bikorwa hifashishijwe ikoranabuhanga. Abakeneye wenda kuba basoma mu buryo burambuye ku rubuga rwa RIB ngira ngo byose birahari, ubutumwa burahari, ndetse tusaba n'abantu ko nabo bajya batanga amakuru igihe cyose babona hari aho bakeka ko ibyaha biri gukorwa cyangwa bigiye gukorwa, bahamagara 166. Hari naho twashyizeho uburyo bwa website imenyesha, winjiramo ugatanga imyirondoro ugatanga n'amakuru, byose kugira ngo tugire igihugu kizira icyaha, tugire igihugu gitekanye, byose ariko ku bw'ineza ya rubanda. Yego. Dr. Murakoze cyane. Murakoze sana.